Nitwa Mukantwari Solange, naturutse mu karere ka Kamonyi, naje mpagarariye njyanama z'akagari. Umushyikirano numva nk'ikintu gishimishije cyane, intambwe ikomeye iduhuza n'abayobozi bacu, tukaganira muri gahunda zubaka igihugu. Icyanshimishije cyane ni uko batugejeho igenamigambi ry'igihe kirekire, hakaba hari n'igenamigambi nk'ibyo natwe ubwacu mu midugudu twatoye, numvise ko nabyo mu byo bavuze ririmo. Kandi nari nashimishijwe n'uko nk'umuntu uba hasi mu mudugudu batweretse imibare y'uko ingengabitekerezo ikirimo, nkaba ngiye gufata iya mbere mu gufatanya n'abandi kuyihashya no kuyirwanya duhereye mu muryango.